Ibintu by'igikoma rero ndakubwira iby'abanjye mbaha, urumva? Dore abantu bajya bambaza umwana, dore nguwo. Ni papa we neza neza. Nawe wese ku mukobwa baramurebye. Baramubonye, nubwo nzajya mubereka. Uzajya umucishamo rimwe na rimwe. Ni uko nguko nyine, ubwo aba turi kumwe n'abo ngabo. So rero umwana, erega umwana ni umuntu. Ikintu aba akeneye cya mbere, kubera ko igifu kitarakomera, ibintu birinda ni ukumuhereza ibintu birimo acide, nk'ayo maronji, indimu, ibintu nyine nk'ibyo birimo acide nyinshi ku gifu biramwangiza. Ariko wow, ndararize, ndapfuye. Indagara, ibishyimbo. Diane! Ibintu nk'ibyo. None se njye indagara nzazikurayo? None se aho nta ndagara zihaba? Umuhereza ahubwo igikoma. Njye reka nkubwire, igikoma abanjye, igikoma kivanze cyarabananiye, urumva? Mbahereza igikoma cy'amasaka nkashyiramo n'amata, urumva? Kubera ko igikoma kivangavanze igihe cyabananiye nanjye, ariko sinkinywa anyway, nanjye sinkinywa. Nanjye niyo nabyaye biriya bikoma bivanze bimwe bavuga ngo byiza bya sosoma byarananiye. Noneho ese ko nubwo baririye rimwe turabigenza? Mbega ababyeyi! Nawe wabaye house wife, ntunseka, turi bamwe. Turaryiba. Sha, wabaye house wife, ndagasha, yewe yewe. Urumva? Hama icyo ni igikoma. Noneho ibyo kurya rero, muhereza indyo yuzuye. Ubwo ni ukubisoma. Abaye iki? Eh? Abaye iki umwana? Oya, ntacyo, nuko nibagiwe ko ngiye muri douche, andi bwibone nambaye. Oh, wari ugiye kwiyambura ukaduha show. Nari mbahaye show, habuze gake. Kubera nibagiwe ko ndi live, ndashaka akantu ko kugira. Sha, ubu duhaye inkuru kabisa. Ino live yari guhita itumbagira agahumbi, wari guhita ukabona. Umunsi ndabona n'ubundi abantu mbona ari ibyo ngibyo ari byo bakunda, n'ubundi wakwifuza. Umva, 1000 ubu tuba tubabonye iyo uza kuba wambaye ubusa. We wakwijije ubundi nkabikora, ubundi simbwira. Kereka ugumyeho nk'iminota nk'ingahe, bakabanza bakabibwira. Eh, wakwijije nkabikora we. Barasaze. Hmm? Nibatubwira abantu b'aho ngaho. Hmm? Wakwijije nkabikora. Julie, dore n'ubundi ndabivuze none, dore reba abantu bahise bazaho, bahise banaza. Reba ko batahise baza. Wari wiyambuye? Nari ngiye kwitaba boss, yarampamagaye ngo mubwire ko ndi live. Wawe se? Araje, dore Eliane namubonye ngo yawidu. Eliane arakubwiye ngo yabikora gutaduha konte. Bikore uruhure Claude na Nuzi na Mutesi, dore ni Eliane niyo ngira se, ni Eliane niyo ngira ngo hoya. Ngo hoye, ngo have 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 have. Turamusuhuje abantu bari Belgique, mwa intashyi intashyi. Ubwo rero nayo nkirimo kukubwira, Judy. Ngaho mbwira. Umwana iyo akiri mutoya umuha indyo yuzuye, ariko ukayimunombe, ukabisya. Ukabisya. Ukamukora agapotage, ibi ugashyiramo agafikira, ugashyiramo poroteyine, ugashyiramo n'imboga. Kuvuga repas inuzi isanzwe, ibyo kurya bisanzwe. Ushobora kumukorera, urugero, ukamukorera ikirayi, ugashyiramo dodo, urumva? Ugashyiramo na Ubwo ni spinach. Imboga rwatsi, spinach, ya spinach, ushobora kumushyiramo mboga ukuntu rwatsi spinach. Tugira wa muntu ni ikirayi. None se ntuze, ntago spinach ntago ari imboga rwatsi shu? Nagira idodo, ubwo nagira ngo nizo ntuzi dodo nyine, umwembe. Ubu nk'aka kembe ntabwo nagahata ngo nkasye nkamuhe nuko. Ikintu None se yari yagera? Oya, ibyo nari nyiri kukubwira, nari ntaragera ku mbuto. Nari nyiri kukubwira ibiryo bisanzwe. Kanicare hasi numva amasomo rero araba yatumye ngiye kumuheka kugira ngo atume numva ngiye kumukubita. Iyo umuhaye se uricara we bigakunda? Ndavuga ngendagenda. Sinzi ikintu bapfa no kugira. Kambe mveho gato ntabahasho ku mugani wawe. Reba uvanyeho noza babe banyirebera. Baba kureba ubabwira uti. Ngayo nguko rero, nsigaye uwumwe hano ndagira ntebe. Show yanjye rero barayanze, bamwe bavuze ati nta show dushaka, reka mbanze nambara. Vanaho, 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 dutera umwaku w'iri joro saa 2 na umwaku twavugaga ikira o saa 2. Ntimugiye kuryama se? Nta kintu wabatwara mugiye kuryama. Twabirota sha. Ehe, dore rero mpise nkubitamo uba wambonye. Ni umugore wiriwe. Ushyizemo umugore wiriwe. Umugore wiriwe wambonye kandi. Neza neza. Wambonye. Oh. Madamu hakoje rero turagukizwa n'iyahemwa kagira Imana. Birakaze. Ko ari na minisera ni na mini kaze nshyira. Ni kagufi. Dore wambonye. Shana. Ntabwo. Ntabwo ari kugaragara ko ari mini, kereka n'uwigira hirya hirya cyane. N'amaguru y'ibitesi utazambona ngo uvuge ngo bandi bajya bibi. Utazanakumenyera turashize noneho sha. Ubu nari nzi ngo wambaye igikanzu kirekire cy'umubyeyi, kumbi n'ubundi uri gusireyinga. Noza sinigahava nkureho amaguru atasize yewe. Oya. Ntabwo se ninde wanseka? Ndi umubyeyi, urumva? Ni umubyeyi, nta mwanya, ni umwana aranga ngiye kumukubita ibere, nta kwisiga, nta ki ah. Ni hatari. Uko nyine kubyara bigenda, kubyara is not a joke, is not a joke. No joke, ni ukuri. Ngaho kanze mbanze mukubite ku mugongo, banze numve inze. Mweke vuba nguhe amasomo njye nishyire mu bindi. Ararize turashize noneho. Hasi mwana wa shit, ceceka aho ngaho. Ntunshihurire umwana Jidi, uzabyara uwawe ujye umushihura. Ubu si haba hari arambwira ati we we wincecekeshereza umwana mureka vuba. None karambiwe cyangwa gafite ibitotsi. Ubundi kari gusinzira. Gahekesha uzi umugongo wa mama. Njye kera nari nzi ko abantu baba hanze batajya baheka abana, sibyo ikintu mu mutwe wanjye natekerezaga. Amaye atuze n'umubu. Ayiwe, wari utaramutu yanywe yaheruka kuko nka ryarise. Aruka konka mu kanya. Wamuturishije umubiri. Arawutura, ariko aba yanyweye amata, aba yanyweye gira amashereka menshi. Evi umugore ko ifurizinze ndagira akaba yanyweye iki? Yanyweye amashereka menshi nyine akagira. Uzi ko umuturisha umubiri nawe ndakwifatiye. Sha, ndakwiboneye, ndakwiboneye. Numvise ngo hari abagore ngo badaha umwana ibere, izo nkunguzi ni bwoko ki ngo ritagwa ngo ra heguye. Ufite amashereka ukanga konsa. Ii, ngo ibere ngo ritazagwa. Akosha ubundi si ubwo bundi ntaba yaraguye. Ubundi abakobwa, abagore bafite amabere ahagaze ni bangahe mu gihe? Reka ngo abakobwa b'inkunguzi abana do aragera aha. Ahubwo usanga yari afite gahunda ibi ni iki? Aho kugira ngo agushwe n'ibindi.